Ese ko byananiye nkaba nzengereza
Margarita. Say, Kondam, we ship them, Nigel and Yamishi. How long ago? But I am the Karanish and Mumishi. What is the name? Yes, indeed. Yeah, man.
I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house.
kubigenza se ko none satani agusutse je satani yari yancu we wari wambiye ngo simbi kore bya original satani yago ariko none none arebe ikibazo amafaranga yatembe amafaranga ndakubwiye ngo mama faranga atudivusha kagamba je urambiye 500